uvuye ngo Dumbo yavuze ko wowe cyangwa DJ Freaks cyangwa se wikunda kwita Ferigisi Ferigisi ko ubugewe nuwitwa Baburu Gemana cyangwa se Amena baba baryamana we nako yavuze ngo baba we yabyemeje Nasa kukira ringi cyo kintu kuko babu numwe mu bantu tuzi bwandemeye kuri camera za The Choice Live uwo munsi nawe waruhari kuko afite umukunzi eh nubwo icyo gihe yagutegeye ariko yari afite umukunzi cyane gihe ryo ari babu ariko se umuntu yifashe akavuga ngo turya kantu zigiye merukira okay nuko ari uka kwi hari umuntu gihe yaro gutereta barane zese zinobonirwa nera none hari igihe nange ntwarwa nkabakatira nabaye nkamwona ese ni shanga cyane shanga The Benny ngo yavuze kari kari. Eh? The Benny yarabivuguruye ngo twaribeshye ngo ni kari so buryo. Ariko umugabo ashangara sira ko yaduka. Turi hano bro wigenda. Rego ngo urumogi bavumva ari nk'iki. Ya iyo jambo ariko ni n'ubwa mbere si ubwa mbere numva cyangwa ngo ndabyumvishe gusa bambwira ko Felix ndi kurya neza nk'indaya no kumeza mfite baza ukubona genko ku murongo twara irondo we merezi pusi umunsi ndakubita nami yagasha nabye amakesi merezi fegri joro ndabaho nka papa wabwira iki umusore ukibi wabo kano kanya ya umusore ukibi wabo nakore nkaho uyu munsi ari wo wanyuma ya Urachitse ni trash uri beshira nuzi na French I know what talk too much vibes talk too much izindege zinkira crash shimira home zisanga ni church nigeze gukora joke ku mujama tutaziranya ariko navonye biryoshye ndayiko backstage ansanga inyuma ranuka ngo uyu wakaraya we mita ni nuna mama nizere kudakubita indaya araka jama ngo kiurundi Mukaji ubiranga ngo biranga nuko ngambwa ngo buryere warago skwe warago kwasi kamuyinde simbizi ngo rya kanini muzinde ngo rya kanini ngo biranga ngo ngambwa ngo bishubikira ya kandi ngo kurugamba ngo yari yana juri rero The Choice Live Yeah, kuri chupu nwa ma designer vaku wa sani bampara China Gabana bifunke lika na abja wine Changwa tequila, chakanesa, changwa Shakira Nabja Pamela na Vanilla, popilele na muhwenjira Uhusha mureka bana mpambi kubusa wei Freaks, nikurja neza ngindaya Nukumeza mfite hipa, baza ukubona genko Kumurongo tukwara irondo wei Merezi pusi umusi da kubita nami ya gasha Nabja makesi merezi fegri joro ndaba honga papa Nabja makesi merezi fegri joro ndaba honga papa wei Mutoto wa Nyamirambo, mutoto wa Nyamirambo, mutoto wa Nyamirambo. Brother. Ubushora mari. Ah, ubushora mari kirimo. Urarapa n'urapa. Kirimo mwana abakemo kabisa. Nje wari micyangwe kabisa nako. Bakwitanda. Banyita Akram. Ukora iki? Akram shop. Zimyenda Akram shop kwa nyirarwa. Kevin Chrome. Bonane bajya gucuruza imyenda. Yeah, yes, yes, yes. Nje ncuruza cyangwa wallahi abakomedi ba Jens comedy n'iryo bambika. Ninjubambika kabisa mbata micyangwe kuva si kugera hejo. Shop. Yeah. Amazina babyeyi naya. Eh. Wale kagaraburije se Grand Prix. Yabwire yavuga cyane. Mutsemo. Kate isemo. Ana yatubwiye naya. Ngabo nziza Fabrice. Ya bro, ya. Kwaje pakita. Ubita ucupa. Yo Kevin Compro. Ukora iki? Yeah man, I'm rapper bro. I'm rapper 444. Emera mumeze bitubuzima bwa. Eba nyamico sinyine n'ukwikaraga burabizi buzima bugoranya ariko n'ukwikaraga tukareba ko byazacamejo impere yako kantu ngiye kukubaza ubuzima bwakugishije iki ya ubuzima bwanyigishije gufata abantu bose nk'atari kimwe tu ya kintu cyo buzima bwakugishije ya okay somo ubuzima bwagoye niri somo ubuzima bwamaye ane yo kamerire ya usomo ubuzima bwamaye uko ngomba kwitondera buri muntu wari we wese kuko mind zacu ziba zitandukanye ya kwaguma hamwe ko tukaganira mani kugenda naga ari fresh meze neza sha meze neza na mahoro service na mahoro kabisa bari yose ah kurya ni bya mbere umubyeyi aba yabimenye uri gifwanyu uracyabiga ese oya so kuvuga ngo nacyabi wacu gusa nyine iyo ufite umubyeyi ukumenyera everything ya ubugira ubugomba kugira ugarukira wabwira iki umusore ukibi wabo kano kanya ya umusore ukibi wabo nakore nkaho uyu munsi ari wo wanyuma ya
Wabwira iki umuntu ushaka kwiyahura kano kanya? Umuntu ushaka kwiyahura nabikoreka atarabitekereza kuko nabitekereza arabireka. Wabwira iki umuntu wahaza ubuzima kano kanya? Umuntu wahaza ubuzima hari ibintu byadutse bakunda kwita urupyapya. Urupyapya ni uruki? Ya sinzi z'ukuntu babivuga gusa babyita urupyapya. Ni biboro biba bisa nyine ibara ridasanzwe. Iyo ubinyweye biguhitiramo umwanzuro udakwiye tu. Ni ibiyobyabwenge? Ya sinzi ukuntu sinzi nimba ari ibiyobyabwenge gusa. Ese umwakamugi? Njyewe? Ibyo ni ubwa mbere mbyumvise wansobanurira. Oya urumogi numva ngo ni ibintu biri aho nta mata aba avanzemo n'isukari nyinshi. Ya. Ujya ubyumva? Ya nanjye niko mbyumva. Mata y'isukari nyinshi biri aho. Nibwo urumogi? Nibwo urumogi? Ya. Njya numva ngo abantu. Barasetsa. Turi hano bro wigenda. Rwaya ngo urumogi bumva ari nk'iki? Ya iryo jambo ariko ni n'ubwa mbere si ubwa mbere numva wagira ngo ndabyumvishe gusa bambwira ko abantu babuze choice z'ubuzima bwabo bakoresha. Ya bakoresha ibyo bintu ariko njyewe n'ubwa njye ariko njye numva ngo urumogi ni ibintu ni amata avanzemo n'isukari nyinshi. Hari amata uzi bita urumogi se? Ntabwo wamfasha kuko mba numva ngo ni amata arimo isukari nyinshi. Yabavanzemo urumogi bya amata byaba byahindutse ako nimba bavuze urumogi kano kanya dufite ikibazo cy'imbogamizi ya bose abana na niwabo discipline y'abana nkeya discipline y'abahungu ba nkeya discipline y'abakobwa nkeya tugiye inama ku bijyanye na discipline tunasoreza aho ngaho urasoza ukubitamo imirongo yawe tugiye inama ku bintu bijyanye na discipline uvuge ngo amagambo y'ubwenge yanjye nayanga kuri discipline tuyasorezeho discipline biterwa nyiburiya hari abantu baba bafite discipline bitewe na life bakuriyemo ushobora kuba life ya ushobora kuba arakuriye muri life itandukanye n'iyanjye cyangwa arakuriye muri life itandukanye n'iyawe ako bikaba ngombwa nyine yuko nifatira discipline yanjye nawe ukagira discipline ugenderaho ya life yanjye niyo biratandukanye kuba kuze simbizi uko nakuze my side ndabizi na discipline yanjye ndayizi gusa nyine nagira mbwira abantu bose badukurikiye discipline yawe ujye uyikura ku buzima wakuriyemo kandi discipline yawe ikura ku babyeyi bakureze nimba buri mubyeyi nimba umubyeyi wawe yarakureze nabi ubwo nyine uzakurana discipline ukuye muri wowe ya discipline biterwa n'ukuntu bakureze iwanyu tu ya hanyuma mu buzima bwose wabayeho inkuru mbi yakubayeho cyangwa ibihe bibi wagize byari bimeze bite? Ya inkuru mbi yambayeho njyewe nuko namenye ubwenge nabona papa wanjye yari yagiye ya mbona mama wanjye aho yagiye simbizi gusa kugeza ubu ngubu imyaka ndimo ya ntabwo mbona papa wanjye kuva ukiri muto. Ya namenye ubwenge natamubona mbona mama niwe wandeze ndanamushimira thank you my mom ndagushimira everything kuba ngeze hano ngaha ndi niwe mbikesha kandi blessing for Allah ndagushimira cyane thank you papa kunda mama wawe imana uzakunde mama wawe tukwitaho flow twagiye tukwitaho flow I know we're talk too much vibes talk too much izi ndege zinkirira crash mira home izi sanga ni church uraniruka mpora nka rush izi dirinzi zica muri crash uraciritse n'uri trash uri beshyirana uzi na french I know we're talk too much vibes talk too much izi ndege zinkirira crash mira home izi sanga ni church uraniruka mpora nka rush izo binzi zica muri crash uraciritse n'uri trash uri beshyirana uzi na french kuva bavuga ko ari nke bubi umva bibiki mu byukuri n'ubusanzwe nge nabo ni turi no ku rwego rumwe mu byukuri nkorera imbere cyane ninge nabanje nuko dutandukanye nkorera imbere cyane ninge nabanje nuko dutandukanye ya cyo boy Kevin Com bro the studio's pop bana mita mzehe du Yeah, man. How are you? I'm good. Mr. Gutes. Fine, guys. Good, Mr. Namoro. You know why, Inzof?
Jenny ziri guhemba. Jenny zimeze neza. Umwe mu basore bazwe gukunda ibibuno cyane. Byari kera. Byarahindutse singe nkunda abantu bafite nyashi imbere n'inyuma. Nka Melissa. Melissa ari kariye, Melissa ari kukumeri. Aka cyazo Melissa nawe cyazo. Ese abantu mwese muzamugabana? Siko na yindi, uzi iyo boro na yimvuze. Ni brage nzakora ubutaha, muzagakate. Aha. Yego dutu. Horora hose. Ndakome. Ndakome. Namahoro reka duhurira henshi no muri iriya mba nkubona. Nge nawe ntiduhura. Ahubwo ibyo tubira n'abantu. Nge nawe ntabwo duhura. Ah, nawe ntiduhura. Duhurira ku mbuga. Nge nawe ntiduhura. Aha, sawa nyihakana. Ah! Urwenya rugeze he? Urwenya ni rwiza mana, urabona dore abantu bose babitabiriye, dore kidumu kibidateje. Kidumu kibido! Arumva se, yara. Nakameze neza, yego twakomeje. Urwenya rumeze fresh kabisa, dore abantu basigaye babikunda abanyarwanda. Ni ibintu dushima Imana kabisa. Ariko nambaraga iki, nambaraga ugifitemo. Imbaraga se? Yego, yego. Nawe ubundi nyine nibyo navugaga. Ifoto yari. Iyo foto uze kwima WhatsApp. Wallahi nayibonye WhatsApp. Nyamirambo nari nzi ko abantu bose bahindutse b'inyamirambo none naje gusanga byaragize. Nzi ko uretse maze nyifoto zanjye n'umustari. Iyi foto yarangiye, foto yarangiye, foto yarangiye. Yeah, foto yarangiye. Foto yarangiye pa. Foto yarangiye man. Do Ese bira ndo bivuga hiki. Sikira ngakururira ubona. A DJ. Yego. Bari tu bibi shangar. Ese ni shanga cyane shangar. The Benny ngo yavuze kari kari. Eh? The Benny yarabivuguruye ngo twaribeshye ngo ni kari so buryo. Ariko mugo shangar asira ko yeduka. Ntago wonye ndo. Sivyo bintu wabikora ishangara ni ari ishangara mwana. Wowe bakurura ikariso ari umuntu umugabo. Njewe? Bakurura ibyo bintu uvuze? Eko ako narashaka ndabyemerewe. Hanyuma? Ko ako narashaka ndabyemerewe. Shatse kuvuga? Abashatse twarabonye n'abinzi. Ari mani bira nawe byakubona. Nawe bira byakubona. Eh, urwenya rugeze harya. Urukimbwira urwenya rugeze. Urwenya se. Urwenya ruri kugenda neza mana, urwenya ruri kugenda neza. Yego yego. Urugeze aho tubwira urwenya aho rugeze. Eh mana, urwenya ruri kuba rwiza mana. Kwa k'abanyarwanda basigaye banabyumva. Mbere ntago babyumvaga. Rero kubona basigaye babikunda tu mana ni ibintu bishimishije. Kuko nka Gen Z bakabiri mu kwezi. Mu Rwanda kugira utegura igitaramo muri Kigali buri kwezi, kabiri mu kwezi babigoye. Uzarebe n'abahanzi batinya gutegura show. Hanyuma urumwe mu bantu navuga ko barambye muri Gen Z comedy navuga ko hari abantu byanga bikunda wagiye ubona bazi ku mazina babagoranye cyangwa se boroshye kubakoraho blag cyangwa se bakwiriye blag nyinshi ni bande abo bantu kuba akora improvise bakore abahe njye rero nkora improvise kenshi bitewe n'ukuntu naramutse gusa nyine hari abantu nyine nago ukora improvise ku bantu bose ukora improvise ku bantu muziranye muri amashuti ushobora kuvuga ku muntu akagurya urushyi da Chaka kutega backstage. Nigeze gukora joke ku mujama. Tutaziranye ariko nabonye biryoshye ndayikora. Backstage ansanga inyuma aranuka. Nguye wakaraya we. Mita ni nuna mama nizere kudakubita indaya. Cyo kiraje kubera ubwoba n'ukuntu cyari bagamita nyibanda cyane nana ngwanjye. Nguri ko zama nigeze nzi cyari gitinga gita cyiruke. Ngira ngire. Nyine ngire. Murako nyigo kubise. Ikanji nakijwe n'amaguru. Wero umunsi. Navuze nisinzongera kuvuga ku bantu tutaziranye. Dudu. Uragura indaya. Api. Ako nagiye muri karitsiye zazo. Ako ntabwo ndagura indaya. Kuko kitaragura indaya. Nse ko nyijijwe. Ni ngombwa kugura indaya se mu buzima bw'umuhungu. Nshaka biterwa ariko twe kuko ukuntu dusenganye ntabwo ari ngombwa. Mikorofone yawe yagukingirije. Aha, okay. Kubera iki utaragura indaya? Kuvugira muri kamera. Kuko kitaragura indaya. Kuko ako nyijijwe. Niko ndagukingirije. Kuko ako nyijijwe. Nungu utagura indaya?
wagiye he nama abantu bagura indaya abantu bagura indaya ngiye kubabwira ibintu bibiri wa musore we kundeba niba ugura indaya kizwa kukurarimbutse ariko niba unaniwe gukizwa ryo ubunyobwa bwinshi nuko nubwo ati kuza arakajama ngo kiburundi ukaje ubiranga ngo biranga nuko ngamwanga ngo buryo waragoswe waragoswe akazi kamuhinde simbizi ngo rya kanini muzinde ngo rya kanini ngo biranga ngo ngamwanga ngo bishubikira yakandi ngo ku rugamba ngo yari yana juri rero ese ari wowe ari wowe ku rugamba ari mundeke gupfira uri mu rugendo nzagenda bite nge ngongwe ku rugamba njuri nakijijwe se reka tunasoza zimwe muri blaga wakoze za danje wakubise kuvuga ngo hana abantu bemeye cyangwa se imwe muri event wakubise kuvuga ngo abantu bemeye bari bazi kubise kuri banga nako bemeje anawo nige ntagiye batemera ndavuga igihe cyawe wowe wemera ahubwo bwa mbere nkora fresh byatari mu munsi nari nabonye poster ya mbere nyinabona ari ukuntu gukorera hasi none ubaguha poster nyine ubwo wakoze neza hari igihe baguha poster ugahita ukora none biri munsi ukuntu wari usanzwe ukora ngiye bamaye poster bwa mbere ndavuga ni kimwe cyo gihe cyo kugira ngo nerekane ko poster nari nyikwiriye umusore yaje Brudoge bro mane narabakomye mu kubitana vras iwana baba yavasi ya Brudoge oya uririmba cyangwa ugiye ndamurapira mane uko nanye mfite ta twumve nivuge cyangwa ndape nivuge nka baraperi kwako mu t-shirt kandi nivuge nka baraperi ariko narapa nyine nka baraperi nyine abaraperi bivuga nka baraperi urape nka baraperi aya kurapo ntago ndi burape nibirebire ariko ndivuga ngo umuraperi yego twagiye namubwiye ngo twe nka manigzo buryana n'iribazo icyunyeneyeho ndakiguhana umucyo nigatega amatwi uve kuri aya mafuru uve ku by'abana bato bataza gati gitoswa ingiza bari amafoto he urumva nakomeza ariko ndi mu rwenya ndi kugushimira ubuzima bumeze gute ku banyarwenya amafaranga ari kuboneka cyangwa byagize sinanubwo bireba mana nago uraga hukuntu kanyereye sunzi ndi igikara see the money sunzi ndi igikara see the drip sunzi ndi igikara see the outfits Ebe none none gasatse. Sigeye ikaraga nkabage. Rega banyita ari ko mani mfite umukunzi nye. None ukwibeshya ko urumutinganye. Hari umutinganye rwo gutereta. Baraneze se zinobone zinabonirwa nera. None hari igihe nange ntwarwa nkabakatira nabaye nkamwo nako bikunda. Umutinganye bagutereta kagusaba ngo bati kwaje mu rukundo. Se dusoje se. Turi gusoza ariko banze tubwire. Umutinganye rwo gutereta. Urani ante mu happy nabeshaga mane. Nabeshaga. Namushiwe cyane bamwita mze dudu. Reka tumureka agende kabisa. Umeze neza DJ Flix. Ntabwo wakiye kitanga sama ku mane. Mane reka mane. Siko ugiye kumfata mane. Uri neza? Mane niko kumfata mane nge. Ah, hari cyaza cyabajwe na DJ Dumba. Ribu. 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 Buretse. Mane giye kurapa performance banzu uzi hano hari ikibazo cyabajwe na Dumba bivuga ko wowe n'umuntu witwa Babu hari ikintu kiri inyuma se Babu nafite fiance akuziko nkasa nyine ndi ushaka kukiriyaringa wowe na Babu ngo musige yavuzwe na Dumba kanyu cyitwa wowe bivuga nyine bivuga uko musige musambanye ngo ni usigaye kugira gute kanyumvira ubwo ko yango bikiriyaringe baturage mwe muri fata mugashyira umuntu kuri ugashyira umuntu kuri TV zanye uvuga ibintu nk'ibi iyi cano irebwa n'abana bari munsi y'imyaka 18 bataza ubusambanye urifa nyine barabwiga ariko nibamufunga simari kubusambanye Dumba ya posting ifoto ya warenzaho hejuru muri kwandika anyways bira bintu ni showbiz nago Babu n'uziko tutanaherukana mana ameze gute sa ahubwo ameze neza nako watubwira wowe kuko Dumba wenda afite amakuru yandiye Dumba mane sinukizere Dumba mane so mwizera ushingiye kuki niye ngingo mbona ari serie bro wapi aze ko musigaye mumbabaza bitewe n'udu content twose dusigaye mukora mane bazi birabiri boro mane cyaza bya mane waretse nkagenda siko kibanza banza kuri ringe kiraki boro uvuye ngo Dumba yavuze ko wowe cyangwa DJ Freaks cyangwa se wikonda kwita Ferigisi Ferigisi ko ubugewe nuwitwa Baburu Gemana cyangwa se Amena baba baryamana we nako yavuze ngo baba we yabyemeje ndashaka kukiriringa icyo kintu kuko Babu n'umwe mu bantu tuzi bonemeye kuri camera za The Choice Live uwo munsi nawe wari uhari ko afite umukunzi eh nubwo icyo gihe yagutegeye
ariko yarafite afite umukunzi je yanegeye ryari babu yanegeye kuri bidi nibyo ndi kuvuga nyine cyo giye yabyemeye baba gutegera ati je yanegeye kuri bidi ngese naza kuri umuntu akibaza umuntu ayifasha gira anniversaire ng'imyaka 33 nangiza nkaza nitegeye abayakoze cyane keretse ari nk'akana kakanda age anyways babu ni inshuti yanjye ariko mani dumba nimba umwizera nawe mbonya ndakubonye ndakwibwira umwizera ko ni kimwe nuko bona abone ibyo yavuze niki oya birane nagatwika mani dukuvuga ngo ikintu cyavuze ko cyo gusambana kwawe na babu akose mani sikino chanari y'abaturage bose yego ariko niko yabyanditse mani nge niko byanditse niko byanditse kuri nanga umuntu nda ntunda ako se umuntu yifashaga kuvuga ngo turya kantu zigemerukira okay nuko ari uka kwita mu kera ku buryo iyo umuntu abivuze bimba basa bika nanga bwiye ngo ndi isugi birano byambabaje man ibaze ubeshye isugi ngo baye ingongo bayita man ibira ibintu byarama nge agira message general do oya Oya nge mani ndi nge mani ndi suje mani ubwo uri guseka wowe. Mirasano mani nago naguseke mirasano ndi kwa. Mani murangiza akakubeshya ngo ari akantu sha. Ari ni ibintu utazi. None akabeshya n'undi muntu. Ari nkuko bakubwiye bavuga ngo wagiye ngo muri America utanahaza. Tarurira ni ndee. Ariko hari abantu bajyaye bari Kigali. Mani eh cyaze ndagufana wowe. Ndagufana. Ariko eh nibimba nangare byo kuza kunicisha cisha nigire nari nigire gupisa nari nigire gupisa nari nigire gupisa barabanza nyoka ariko kubintu byo gusambana kandi udaherwa gusambana uwa nago nyinda bikora ndise ugimani kandi ijye bibuka kicano irebwa n'umwana wese uzi gukoresha idumo yamushinjije yigo mani mwankore ubutabera mani mani gira dumba gira itubwira dumba mani ngiye kwifata ukavuga nago ari ibintu na trying ndu umwana Nje nimba mubona ko namuhasta ukora ibintu mana abahasta radukunda ibiceri nibiki ibiceri hamwe Anyways mwakoze reka mureka ngende nimba abantu bameze neza muri no Kigali naramwa prodinze namamaze yego eh ku itariki 7 hari trip y'igisenyi nza Zirindwi z'ukwa cyenda. Zirindwi z'ukwa cyenda. Eh na monitor muzaze tugende muri trip ku itariki 7. Ikindi ku itariki 31 tuzajya muri Nyungwe. Muri nyo harya we Nyungwe niho bajya. Uca Nyungwe ariko. Uratubwira. Irusizi ni we. Irusizi ni Nyungwe. Gusa icyonzi nuko hari trip. Bugesera mu yenara. Bugesera. Eh iburasirazuba bebe. Keretse basha kandi kareka tariki iburasirazuba. Nyarugurira mu kae karere. Ubwo ni mu majyaruguru nese abirihe Nyarugurira mu kae karere mu majyaruguru Nyarugurira mu kae karere Mani mu majyaruguru nese umwe nimba barayise Nyarugurira ibashyira mu majyepfo Nyine Nyarugurira mu kae karere mu ma eh karere Narinjye kubaza Oya mani Nje burije ni mukankoresha mani interview mani nje mani burije bangwa gituma mama views nabahaye nako zikupisa twagiye twagiye Freaks ezo mundi ogaragaje amasho yawe nyuma yo gushinzwa ibiboro yo gushinzwa ibiboro byanye n'umunuza igi hasutse amafoto yawe cyangwa se amwe mu mashusho yawe muri hotel yitwa togute Ladison bro umwe mu bantu bashinzwaga kuba abato do it bivuge man some boys ejo mundi uzagaragara uri umukobwa makeup nyinshi uduka agasarubeti keza none se wundi nari iki ndi kubaza ndacyabaza cyangwa se ntago kirarangira umwe muntu bakekwagaho kuba aryamana cyangwa se akunda n'abakobwa bagenzi be uzagaragara ari umukobwa njye nabwiye ngo ikintu kimwe kimbabaza nuko aba niga bose baba baranze kunireta barangiza bakanyiza bancya ibyaha nawe ubije kunireta njyewe arabagusabye njyewe hari umuntu wigeze neta ndamugaye ngo wapi Mweseriye mane. Niba utaranire tanka bana naraguteye ndo urambaza iki? Tereta. Wambara cyangara? Inye. Wambara cyangara? Byafataye mane. Oya, ngangize kuri abantu bagira ibyo bambara. Wambara cyangara? Byafataye. Ese ndyanyarwa ni ryanyaryo? Mane shanga ni ibintu bambara by'amasaro. Ako se uburyo yafata ngena. Ese shanga bivuga nge na nyine ndashaka kutusona ku kantu. Nsunge nabimenya mane. Nanjye nabyumvishe kiriya gihe mita njya gupereza nsanga ni ibintu bambara mu. Yayo nubonye ute? Nago ndabibona.
Ntago mani waretse nkagenda dore kiduma giye kupafaminga mani. Nagushimiye cyane. Do choice live.